Murakaza neza. Uyu munsi turabasobanurira izina Dina. Turaza kuvuga inkomoko yaryo, tuvuge icyo risobanura, imico iranga bitwa Dina, ibyo bakunda n'ibyo banga, ndetse n'abantu b'ibyamamare bitwa iryo zina Dina. Ese wari uzi ko Dina ari izina rifite ubusobanuro buhambaye, haba mu Byanditswe Byera no mu mateka y'isi? Ba hafi dusobanukirwe. Nkurarikira gukora subscribe nimba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu, ukora share, comment ndetse na like, usangiza abitwa Dina n'abandi bose, kugira ngo ufite igitekerezo ajye agitanga, maze buri wese aryoherwe n'ibyiza. Mbahaye ikaze. Dina ni izina ry'abakobwa rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo, risobanura urubanza cyangwa gucirwa urubanza. Dina ni izina rishobora kuba rifitanye isano n'izina Dina cyangwa Adina, nubwo ubusobanuro bwaryo bufitanye isano n'Isezerano rya Kera mu Byanditswe Byera cyangwa se Bibiliya Yera. Iryo zina kandi rifite n'ubusobanuro bwihariye ku rundi rwego. Iri zina Dina rero rifite imbaraga n'ubusobanuro buhambaye. Uhawe iri zina ashobora guhabwa icyerekezo cy'ubutwari, ubutabera n'icyubahiro, ahereye ku mateka yaryo no ku bantu barihawe bwa mbere. Mu Byanditswe Byera, iri zina rigaragara muri Bibiliya mu Itangiro igice cya 30, umurongo wa 21. Uwo murongo niwo uvuga ku mukobwa bita Dina. Uyu mukobwa Dina rero yari umukobwa wa Yakobo na Leya, akaba ari nawe mwana w'umukobwa wenyine uvugwa mu bana ba Yakobo wenyine. Imico n'imyitwarire iranga ba Dina. Abitwa ba Dina bakunze kurangwa n'ibi bikurikira: Icya mbere, ubwitonzi n'ubugwaneza. Ba Dina ntibakora amagambo menshi, bakora cyane kurusha kuvuga. Bivuze ngo bo ibikorwa birabavugira, cyangwa se mu mvugo nyarwanda ivuga ngo ibikorwa biruta amagambo. Icya kabiri, kugira ishyaka mu kurengera abandi. Ba Dina bafite umutima wo guharanira ukuri n'ubutabera. Icya gatatu, kwihangana no kudacika intege. Kabone niyo baba banyuze mu bikomeye, barakomeza bakiyubaka, ntibacika intege. Icya gatatu, ubumuntu n'urukundo rw'abantu. Ba Dina bakunda abantu, ariko batoranya abo biyegereza. Icya kane, gukunda Imana n'ukuri. Akenshi bakunda ijambo ry'Imana, banga uburiganya, bakunda gusenga cyane. Ese aba ba Dina nanone baba bakunda iki? Dore bimwe mu byo ba Dina bakunda: Icya mbere, amahoro n'ubutabera. Icya kabiri, umuco n'imiryango yunze ubumwe. Icya gatatu, kuba mu bantu bubahana kandi batabogama. Icya kane, umurimo ukoranywe ubunyangamugayo. Icya gatanu, umutekano, isuku ndetse n'ituze. Ntibakunda akajagari. Ese none Dina yanga iki? Ni igiki Dina atumvikana nacyo? Ni ibihe? Icya mbere, uburiganya n'akarengane. Dina yanga kuriganya n'akarengane. Icya kabiri, kubeshywa no kwigirirwa amakosa. Twabonye haruguru yuko Dina akunda ukuri n'Imana, niyo mpamvu hano bavuze ngo kubeshywa no kugirirwa amakosa, ibyo bintu ni ikizira kuri Dina. Icya gatatu, yanga imvururu n'intonganya. Urukumva nawe, umuntu ukunda Imana ntiyemera imvururu n'intonganya, bimujya kure. Icya kane, guteshwa agaciro cyangwa gutukwa. Icya gatanu, kwinjizwa mu bibazo adafitemo uruhare, icyo nacyo arakizira cyane. Ese haba hari ibyamamare byitwa Dina? Famous people named Dina. Uwa mbere, Dina Merrill. Uyu ni umukinnyi w'amafilime w'Umunyamerika, akaba n'umuririmbyi wamenyekanye cyane mu midugudu y'ibyamamare. Uwa kabiri bamwita Dina Tokio. Uyu Dina Tokio ni umunyamideli w'Umunyaburayi wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga nk'umwe mu bagore batinyuka kugaragaza cyangwa se kugaragara mu byiza karemano. Uwa gatatu bamwita Dina Asher Smith. Uyu ni Umwongereza w'umukinnyi w'imikino ngororamubiri, iyo bita athletics, waciye agahigo ku isi mu kwiruka. Icyamamare cya kane bacyita Dina Carroll. Uyu ni umuririmbyi w'indirimbo z'urukundo n'iza gikristo ukomoka mu Bwongereza. Mwakoze kudutega yombi mwumva ubusobanuro bw'izina Dina. Niba warise umwana wawe iri zina cyangwa uzi umuntu uryitwa, menya ko rifite imbaraga, icyubahiro n'inyigisho zikomeye. Ntiwibagirwe gukora subscribe, gukanda like ndetse na comment, unasangiza, aribyo bita share, usangiza abandi iyi video.